Niba amwe mu baturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Ngoma ho mu murenge wa Sake bakomeje kuvuga ko virusi itera sida ikomeje kurushaho kwiyongera uko bwije n'uko bukeye muri uyu murenge. Kijyanye na sida nyine sida irahari. Iravuza ubuhuha. Nibyo by'agakingirizo hari igihe utabibaka kuko barakora ijoro barara bakora bakora mabi bagashaka kwanduriza n'abana. Akavuga ati sije ndwaye genyine nuriya nashobora kufatwa. Hari abadamu baba barwaye. None akavuga ati sinshaka kuzapfa genyine n'abandi nabo banduri. Ubundi ngiye ko nanyweye ibinini nkabinywa. Kuki uriya watabinywa ni ukubera iki? Nawe agashaka kugira ngo uriya nawe umwana nk'uyu amere nkawe. Irahari ni kaminuza. Kuba bihari birahari kuko hari ukuntu ugira guti ukagura n'umwana wenda twavuga umukobwa ugasanga ngo tugende uranywa inzoga yangahe ya 500 umuhangahe 500 ugahora n'igihumbi bikarangira gutyo kandi ngo zayivuye hano honyine hako iyo byakujabutse wasinze ukwareraho umba nombo biterwa n'abagore baza bita ubuntu biyambara ubujijwe kugera ahangaha kaza bakubita inyobazonga impamvu tukabona n'ibintu bikaze cyane none warabukwa ahantu ukabona n'ahantu haryoshye cyane ukavuga ati rero waba wunywa inzoga yawe ukavuga ati ndagutaha umva impamvu rero sida imaze kwiyongera kandi ikaba nyinshi ubukingirizo burahenda urikomba umubyaro yahiriye ngiyo mu kagari ka Nkanga za Gisera sanga bari kubocuruza agakingirizo kamwe ijana urikomba wareba 500 wemereye iriya ndaya yaje mu mujyi avuye hirya za yose zose ziba zahuriye mu mujyi urikomba ubwo rero wareba nimba wamwemereye amafaranga 500 ari mwavuganye kaya kabana yo yonyine ufite kuko reza na police ubwo nukuvuga ngo nimba ari 400 naga ari bukigure udukingirizo ni ikibazo baraduhenda mu mujyi kandi hano gafunzo ni senkani barabizi ariko mu byaro naho bijya hose bakomeza bagaragaza igituma iyi virusi itera sida ikomeje kurushaho kwiyongera ngo dore ko bamwe mu bafite ubu bwandu aribo bakomeje kugenda babukwirakwiza bavuga ko batakagombye kuba bapfa bonyine ngo bakagombye kujyana n'abandi bakiri bazima abantu bari aha hanze bashaka kuvuga ngo sinshaka kurwara genyine n'undi nawe tujyane hano ikibazo kihaba hari umuntu umuvuga ngo jyewe nima afite ubwandu ntabwo ari sosiyete imwe ngomba jyewe kubana nayo genyine reka mangane nanjye kwanduza abandi nanjye reka ndebe abandi komanteri ngomba kujyana nabo dupfane none wakifata iby'agakingirizo kamwe ijana warinda ubuzima bwawe ariko inzira imwe iza kuvuga ngo jyewe reka ndebe umuntu ndibuze nanjye kugendana n'abantu icumi bose ngende tujyana nabo kuko nanjye ntabwo ari jye wigize uko si jye wabyiteye kugira ngo twebwe tuzajyane nanjye napfuye ndi umwe icyo kintu nicyo kimitswe muri uyu mujyi umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Sake ari wenda ruhutse Jean de Dieu nawe asobanura iby'iki kibazo cy'iyi virusi itera sida ikomeje kurushaho kwiyongera ndetse akagaragaza yuko abagera kuri 560 aribo bafite ubwandu bwa virusi itera sida muri aka gace murakoze ngira ngo wenda ku bigendanye n'ubwandu sinzi wenda umwaka umbajijemo ariko mpereye ku mibare dufite mu murenge kandi bitabwaho mu buryo butandukanye tubashishikariza kugana kwa muganga uyu munsi wa none impamvu tukibafite batarava muri ubu buzima ni uko bakurikiza gahunda za muganga rero icyo dukora turabigisha kandi bakanatanga n'ingero ku bandi baturage batarandura gufata umuturage baratinyutse uyu munsi wa none leta yacu ubumwe itinyuye buri muturage wese arisanzura gufata umuturage akajya imbere y'inteko akigisha akababwira ububi bwa sida kuko sida irica ni mu gihe kuri ubu ikigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC gikomeje gusaba abanyarwanda ndetse n'abaturarwanda kwifata abandi bagakoresha agakingirizo mu gihe kwifata bibana ni ndetse abafite ikibazo cya virusi itera sida nabo bakagana kwa muganga dore ko imiti bayihabwa ku buntu Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Ngoma mu murenge wa Sake.
ni mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe mu murenge wa Kigina. Nibwo ukigera muri aka gace uhura na bamwe mu bakuze bavuga yuko virusi itera SIDA ikomeje kurushaho kwiyongera mu rubyiruko nk'uko bamwe mu bo twaganiriye babidutangarije. Ya nyine bitewe n'uko urubyiruko rwinshi rudafite akazi cyane cyane nk'abana b'abakobwa usanga bishoye mu bibonano n'umusabitsinda idakingiye kuko virusi kandurira aho ngaho ikahera aho ngaho bahura nayo cyane ariko irahari irahari nyinshi cyane cyane no mu rubyiruko. Uko bihagaze nyine urubyiruko cyane cyane nibwo rwitwara nabi kubera hari niba ari imirimo mikeya ubona noneho bigatuma rwishora mu mibonano mpuzabitsina noneho bakandurira virusi itera SIDA. Oyaho irakabije kuko ujya ureba ukabona mbese ku kigo nderabuzima ukabona niyo baje gupima SIDA ubona abantu bafite ibisubizo byinshi ari abanye SIDA nk'uko njye ndabibona cyane. Udukingirizo turahari ariko kubera bizanwa n'intuza n'ibiyoga by'ubusinzi iyo bamaze kunywa bagasinda bahita bishora mu mibonano mpuzabitsina badafite ubwo bukingirizo. Buraya mbeze nk'umuzigezi wa Nyabarongo, umugezi wa Nyabarongo wica uwizaniye ibyaha bitayegereye nta kibazo cya ariko urabizi ko uburayi buhari hano burezi burahari pe. Ese ubundi izo ndaya ziva he? Ndaya ziva mpande n'impande partout partout. Bakomeza bagaragaza yuko igituma virusi itera SIDA ikomeje kugenda irushaho kwiyongera muri uru rubyiruko rwo muri aka gace ngo ariko bamwe mu bakora uburaya iyo uzanye amafaranga ari hejuru y'ibihumbi bitanu bahitamo gukorera aho ngaho ubundi bakareka agakingirizo ngo ntabwo babasha kubyibuka. Niba umuntu yashaje kugura uwo mukobwa cyangwa se ari umukobwa kuko hari n'abadamu bakuze babasha kugura abo bana b'abasore, iyo yamaze kugura ayo mafaranga ntabwo wibuka kuba uri bubashe kuvuga ngo ndakoresha ku gakingirizo. Njye ukuntu mbibona ukuntu nagabanuka cyane cyane urubyiruko barukangurira kujya barwigisha kandi n'imyambarire yarwo iteye isoni cyane. Imyambarire y'urubyiruko kuri iki gihe iteye isoni ni nayo mpamvu bishora mu mibonano mpuzabitsina batanabiteguye. Iyo utafashe agacupa cyane ntabwo wakinjira muri ibyo bintu ariko iyo waguprofite ku gacupa akwinjirana vuba vuba yakubonanye n'agakofi gasa nk'agatubutse. Numva hari n'abagurukira ngo muri za veni bivanwa na kapasiti uko zingana zihari. Niba umuntu afite miliyoni ze nk'eshanu wowe wajya kumwinjirana na veni ubaho ibyo waguze depanse wa depanse za veni. Ni mu gihe imibare iheruka kugaragazwa n'ikigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC kigaragaza yuko 30% by'urubyiruko kuva ku myaka 15 kugeza kuri 24 bafite ubwandu bushya bwa virusi itera SIDA. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Kirehe mu burasirazuba bw'u Rwanda. Guverinoma y'u Rwanda iherutse gukuraho umusoro nyongera gaciro ku ifu y'ibigori n'umuceri ishyiraho ibiciro ntarengwa byabyo hamwe n'ibirayi nyuma y'uko ibiciro bikomeje gutumbagira ku masoko hirya no hino mu gihugu. Cyakora abaturage b'umurenge wa Bweye bavuga ko babuze ibiribwa ku buryo babajije abacuruzi bababwira ko ntabyo bafite bagakeka ko abacuruzi baba barabibitse mu ngo zabo nk'uko babitangarije BTN TV. Ugura kuri 850 abacuruzi nk'abatarenze nk'abane cyangwa batanu barawuduhaye nako ngo tuzajya kubibona nkeya kibicuruzi kugatirwa 700 800 ariko kigura 5.5 ariko umuceri waraguze. Ubu nta muntu urimo ujya ku muceri? Nta muntu uri kubyo. Ntawo kabisa. Iyo ugiye kuri butike se bakubwira nta muceri uhari? Ni ukuvuga ngo nta muceri uhari abandi barawubitse niyo makuru dufite. Nyine badutangarije mu nama n'umuceri nyine tugomba kujya tugura 850 muremure, mugufi tukawugura 820. Bamwe abacuruzi bagiye imiceri bayikuraho barayiduha ariko abo mu isatira hagati imiceri barayiporotse barayifata barayibeka. Kuba badutangariza imiceri yose yose bahise bayifunga ubu turi kurya ubugari n'inzara igiye kutwica. Ni ukuri kose aho mu ijoro nta muntu uri kurya umuceri tukarya n'ubugari ibindi byose barabihishe. Kawunga n'umuceri n'ibirayi barabiteruye babijyana iwabo nyine bajya kubitepa iwabo mu ngo zabo barabihishe. Aba bacuruzi bahakana ibi ngibi bakavuga ko nabo basanzwe barangurira nabo bajya kurangura bakabibura. Ni abakene gende umucuruzi
iki cyemezo cyaraje bangombwa yuko nyine bashyira itegeko umuceri tugomba gutangira amafaranga make hasi igiciro bashyize none nyine umuceri twarawutanze urashira cyane ubu muri butike zose nta muceri wasanga bangombwa yuko nyine tubura naho turangurira wa make nta muceri uhari baratubwira ati ntabwo bari gutanga abaturage babuze ibyo barya cyane akabunga umuceri byose byarabuze bari kuza bavuga ati imiceri irabize kandi imiceri barayiriye nta miceri ihari rwose ni ukutuganira bakohereza byibuze imodoka izana umuceri n'akabunga umuceri nyine baraje batanga itegeko hano ko umuceri tugomba kuwutanga kuri icyo giciro ku buryo umuntu ari buwutange ku giciro kinini bari bumucamande cyane akanavuga yuko nyine umuceri tuwutanga ku giciro icyifuzo cyabo ni uko leta y'u rwanda yagira icyo ikora ibi biribwa bikongera bikaboneka ku isoko nk'uko byari bisanzwe dore ko aba baturage bavuga ko bagiye kwicwa n'inzara ngo niyo byaza bihenze babigura aho kubura byose tuvuganira kabisa byibuza n'uwo wa make y'ukaza tukamenya ukuntu turangura tukawucuruza twifuzo nta kibazo ku byabaye birumvikana ko twahonda ariko dutegereje nyine ko dutegereje imiceri n'akawunga tugacuruza ku biciro byo hasi ibyo bashyizeho niba badashaka kutuye imiceri yabo kuri 150 bareke twemere tubahereze ayo twe dusanzwe tubaha batwihere umuceri inzara reke kutwica ye inzara iratwishe pe kuko ahubwo turanagwaza bwaki ahubwo ntibareba nabi icyifuzo nanone mfite ni uko batwohereza imodoka ituzanira iyo miceri n'ibyo birayi tukabona uko nyine natwe tujya turya nk'abandi ariko bareke kuduhohotera batwicishe inzara umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti avuga ko iki kibazo bagiye kugikurikirana bafatikanyije n'inzego zose kugira ngo abaturage bongere babone ibi biribwa nk'uko byari bimeze mu by'ukuri nta n'iminsi irashira ku buryo bavuga ngo umuceri wasigura ahubwo ikintu kiri uyu munsi ni uko turi gukurikirana gukurikiranamo n'inzego zashyizweho dufatikanyije n'inzego z'umutekano ndetse na rabu kugira ngo turebe icyo kibazo kiba gihari aho kuva nyuma y'aho icyemezo gifatwa mu by'ukuri ubu rero icyo ngicyo niba gihari turaza mu by'ukuri kwinjiramo neza tumenye se koko nibyo byaba byaragenze bite se ni ikibazo cyo kujya kurangura kure wenda cyaba cyarabizanye iyo turaza kubisesengura turebe mu by'ukuri ikibazo aho cyaba kije si mu bweye gusa hagaragara iki kibazo cy'ibura ry'umuceri akawunga n'ibirayi kuko no ku isoko rya Rusizi bibona umugabo bigasiba undi ibiciro byashyizweho ikiro cy'akawunga ntikigomba kurenza amafaranga 800 y'u Rwanda icy'umuceri wa Kigori ntikigomba kurenza 120 mu gihe ikiro cy'ibirayi bya Kinigi kitagomba kurenza amafaranga 160 Akimana Ernest BTN TV mu bweye mu karere ka Rusizi.